Ikaze kuri mwese turabakunze cyane tongiye kugaruka tubana namwe mu Kwizera Yesu TV ndi Clement Bagemahe nkuko dusanzwe tumenyeranye turabakunda muce zitandukanye kandi tubaha ikaze mu buryo umwe ku bundi twongiye kugarukana none tugera tubagezaho byinshi bitandukanye ku bigenda bigaragara muri sosiyete inyarwanda sosiyete nawe uherereyemo aho ngaho uri kuko ahantu hose abantu bateraniye abari sosiyete kurenga umuntu umwe abari sosiyete niyo mpamvu uyu muntu arenze umwe amategeko atangira gukora umuntu umwe arigenga ariko mwabaye babiri niba muri inshuti niba ari umugabo n'umugore niba ari umwana na se cyangwa umwana nyina amategeko araza niyo mpamvu sosiyete ihera ku bantu babiri igakomeza muhanza hari bazwe ibintu bikomeye cyane mu gushakana ibintu byitwa gushakana birimo ibibazo bikomeye cyane bishingiye ku cyizere ari nacyo tugiye kugarukaho muri aka kanya umuntu haribazwa se ati ese koko gushaka umuntu muzabana ukajya kumuvana mu rusengero nibyo byiza ko nibyo byemeza ko uwo muntu mutazakorana divorce nibyo byemeza ko umuntu mutazakorana divorce kuko bavanye mu rusengero ibyo bibazaho abantu batandukanye twabashakiye umuntu w'inzobere agiye kutwibwira nanone agiye kutubwira uko uwari we kugira ngo aduhe ibitekerezo uko abibona n'ubushakashatsi yabikozeho n'uko abizi n'uko abyumva ariko bamaze kumenya uwari we twatumiriye umutumirwa mwiza cyane ku nshuro yindi monsieur turakwakiriye cyane mu Kwizera Yesu TV uraho neza urakoze cyane nitwa Nelson Mucyo ndabashimiye ko mwongeye kuntumira buri teka iyo muntumiye nkaza hano kuri televiziyo yanyu ndabyishimira cyane nishimira icya mbere ni uko mwitwa neza gute Kwizera Yesu TV nabwiye ko ari izina ryiza ubushize naravuze yuko ari izina ryiza cyane kubera ko kwizera ni Yesu niwe banze ryo kwizera kandi ikintu cyose ushobora gukora utari kumwe na Yesu ntabwo wakwizera ko kizagenda neza so niyo mpamvu rero kwizera niyo soko ry'agakiza kose dufite kwizera kuzanwa no kumva kandi ibyo twumva biva mu ijambo ry'Imana niyo mpamvu kwizera ku mukristo ni ikintu gikomeye cyane na ushize nababwiye ngo iyo ubona product iyo ubona produit fini ubona resultat z'ikintu z'umuntu umenya uwo yizeye uwo ari we so rero niyo mpamvu iyi televiziyo rero yitwa neza mwakoze kongera kuntumira nitwa Nelson ndumunyamakuru n'umushakashatsi mu bijyanye n'itangazamakuru umwanditsi w'inkuru zitandukanye ndi n'umusesenguzi hanyuma mu nzu y'imana cyangwa muri gospel ndumuririmbyi ndumuramyi kandi nkaba nandika n'ibitabo ndetse n'indirimbo yego arakoze cyane Nelson Mucyo akaba ari umunyamakuru umaze igihe cyane kuva muri 2000 na ibihumbi 2003 niho ninjiyemo neza yego kabisa arakoze twamukira none kugira ngo ugire tubwire kuri insanganyamatsiko yacu Nelson Mucyo hanze aha biravugwa nk'uko namaze kubivuga muri introduction cyangwa se mu mutwe w'ikiganiro yuko hanze aha bimeze ukuntu biba bivugwa byinshi ariko mu kubyumva natekereje ndavuga no Nelson Mucyo doit avoir des réponses sur ce sujet y'ikibazo cyangwa se yabone ibisubizo bijyanye n'ibi bivugwaho ese koko gushaka umuntu muzabana ukajya kumuvana mu rusengero nibyo byemeza ko uwo muntu mutazakorana divorce kuri wowe urabyumva gute nago ariko mbyumva umukristo ya divorce ndetse n'umpagani ya divorce ntaho bihuriye naho wamuvanye waba waramuvanye mu nzu y'Imana waba waramuvanye hanze ya societe chrétienne divorce yo hajemo separation I mean kwanza pana separation nta nubwo ari na divorce yo hajemo gutandukana burundu ya pa question ya eglise kubera iki kubera ko societe chrétienne sibyo umuryango wa gikristo amahame y'umuryango wa gikristo ari ukuntu wihariye sibyo ariko imibanire mu nzu hariya ni ikindi kintu kirenze societe kirenze umuryango wa gikristo ubwo nimo ndavuga itorero tuba mu idini tukaba mu matorero afite ukuntu yatureze afite ukuntu aturera ariko iyo tubaye mu rugo tuba turi twenyine n'abo twashakanye naho bihuriye rero na eglise so ni ukuvuga ngo iyo tugiye mu rugo hariya haba ari ubundi buzima butandukanye no mu itorero hariya
ariko nyidegereze igira inyigisho zituma n'urugo rwakomera inyigisho rugo rwakomera ariko akenshi 50% adufate 70% iyababa yibibera mu mago bitandukanye no mu nzu y'Imana ushatse kuvuga ko ibera mu mago se bishingira kuri kamere z'abantu kuruta uko zishingira kuri kamere z'amadini n'amatorero ya Gikristo nibaza neza ikibazo cyawe wavuze yuko ese gushaka umuntu umuvanye mu rusengero ari byo bigura garantisa ko utazakora divorce nakubwiye ko ibyo wapi nange ningusubiriyemo akakanye ese kuba muri mamungu hari abantu babana n'abagabo n'abagore n'abagabo cy'abagabo n'abagore abagore n'abagabo abagore n'abagabo n'abagore bishatse kuvuga ko baba bari mu miterere cyangwa imyifatire ya ijyanye n'amarangamutima yabo ni kuvuga ngo imyumvire yabo cyangwa se kamere zabo zitandukanye na kamere idini ya Gikristo cyangwa amatorero yaba yarabashyizemo erega kamere nituvuga kuri kamere kamere ni ikindi kintu kamere ni ikindi kintu kubera ko nitorero ntiryavana kamere mu muntu kamere se ni iki nikavukira se ine se ine ine ari ya de caractère ine ya aussi de caractère ushaka kurahura d'influence par la société donc caractère d'influence donc kuvuga ngo imico wigiye ku bantu ku ruhande ku bandi bantu ndakubwiye ngo bajya bavuga ngo akabaye icwende nago koga niyo waba umeze gutya ukaba usenga abantu bagatitira hari kamera bakagwa hasi hari kamera ufite iriya kamera keretse ari imana gusa yikuvanyemo Na ubundi ntago itorero riprovinga ko rivana kamere mu muntu. Cyakoze nemera education chrétienne ko yacogoza kamere y'umuntu. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Inyigisho za Gikristo amasengesho ideologie chrétienne bishobora gutuma kamere yawe isa nkaho isinzira ho gato. Ha? Niba kubera niba rya guhabuye. Ariko abaguhabuye nyine ku buryo ibyawe bitita gaciro kabicecekire nyine ariko ntago bivuze ngo kuba twese dura mu rusengero abasenga baririmba abakora iki ngo tuhuye ngo hano ngo ni muri paradizo nako gahe muri aho ariko we musotse hariya buri muri wese yambara kamere bivuga ko rero ntago ari garanti 100% ngo nta nubwo ari nihama 100% yuko umuntu muzabana akaramata muzabana wamuvana mu rusengero ibyo simbyemera none wamuvana utavaje mu rusengero rero ntahantu hose wabona umugore atari mu idini no mu idini wabona umugore no hanze y'idini wabona umugore ntago nemera yuko gusa ngo kumva kuzagira urugo rutekanye ariko uzagenda ukarongora umukobwa wo muri korari ukarongora umukobwa wo mu manyamasengesho niriwa kubeshya ahubwo ushobora no kumuzana akakurutirwa akakugora kurenza ukuntu wakabaye kumuvana muri boite cyangwa kabare cyangwa batega hari amotipe bateze umuntu none ayamukozeho ntabwo yamugarukaho muvuge teze umukobwa ngo ntabyo mbizi n'abana muteze twikomereze bariya batipe rero bivuga ko mu nzu y'Imana wahabona umugore mwiza ndabyemera kandi akamukamwabana akaramata ariko nanone ntabwo abantu bose bariho bose aribo babereye kuba abagore no hanze y'itorero wabona umugore ye nicyo kintu navuga aho nitukijyamo hagati nshobora kwereka ingero z'abantu benshi bashatse abagore mu nzu y'Imana babashaka abakobwa bo mu makorari uba aratandukanye ubu ni wenda ntibakinavugana hari wenda abagiye gusara njye nzi umuntu w'umuproducer ntabwo ndivuga izina rye bataza guhita bamumenya yarakijijwe ajya gushaka umukobwa mu itoro rimwe ntari buvuge yewe pasteur agiramo na influence aramubwira ati uyu mukobwa ni sawa agiramo uruhare abimuranga barashakana ariko bitewe n'ukuntu uwo mukobwa yamukoroze bageze mu rugo bituma arwara umutwe umuviramo hafi gupfa so ushaka kufata umuntu ntabwo nshaka kumuvuga ntabwo baratwumva abatwumva ushafata umuntu mu rusengero akagustress ukabana wanaturumbuka mu rugo ukiruka bikaruta no kwa kujya kwifatira baba peple tujya tubona ku muhanda akagwa amahoro kurenza abandi bavanye mu rusengero
byo ndabyemera urabyemera akoze cyane Nelson mu cyo mwamwumvise rero uko byagenda kose society ifite ibibazo bitandukanye uzasanga benshi abyibaza ko ugasanga bamwe murabivuga uko mwishakiye ariko society ifite ibibazo bikomeye ariko cyane society ya gikirisitu none se ni gute uhura n'umuntu ukamwizera ko yakubera umugore cyangwa umugabo ni gute bimbwira ukuntu amuhura n'umuntu ari ubwa mbere ukamwizera ko azakubera umugore cyangwa umugabo okay ubundi uhuye n'umuntu bwa mbere ukamugirira akantu akabasa nkaho akunejeje harakantu kumurasire karashe umutima wawe ubundi ibyo nibihagije guhita uvuga ngo uyu muntu yambera umukunzi ku buryo yazambera umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza urwo rukundo babyita coup de foudre coup de foudre ni kwa kuntu ushaka kubona umuntu apparence ye akitungukariya ukabona hari akantu ko kumukunda ko kumwishimira akakwinjiyemo ukimubona yaba yanaburuka umutima wawe wahangayika tuvuge mushagura n'umuntu mu modoka agisohoka ukabura hanaciye kandi wamugire coup de foudre uyo shusho ye ikakubamo watano muruka avuga ati mana yanjye ubu koko nzongera gura n'uyu muntu gute ngo wenda byuze mwake na telefone ye so ibyo urabyemera ko les êtres humains tugira turakunda tugira amaranga mutima ibiremwa muntu tugira ama appreciation tugira ama flash aba mu mitima yacu y'urukundo ashobora donc ashobora kurasa uburanga bw'umuntu cyangwa igihagararo cy'umuntu cyangwa ukuntu unateye bikaba bishobora kuinfluensa umutima wawe ariko ibyo ntibihagije ko uwo muntu ari we wahita kubera umugore noneho guhura nawe bwa mbere tuvuge mugasuhuzanya ariko ukabona arakunejeje ni nk'ukuntu mushobora guhura mu rusengero mushobora guhura muri ahantu mwagiye kureba filime mushobora guhura mu isoko mushobora guhura ahantu muri gushopinga uwo muntu akaba hari akantu kaza no mu bukwe so uwo muntu rero ushobora gufata nimero ye nimero yiwe ukazamuha umwanya mukaganira mugihura rero muganiriye isaha cyangwa iminota 30 eda hari n'igihe ushobora guhindura intekerezo ugasanga avuga ati si wa muntu nashakaga wamubaza nk'ikibazo runaka ugasanga ideze zihabanye n'uko wamutekerezaga ntari smart ntari kandi y'abantu kwa kundi wakoze urutonde rw'umuntu wifuza ko azakubera ntabwo kandi y'abantu bafite ibitekerezo bigukonvenka ntari muri kategori y'abantu bifuje ko wakubera umugore ariko ukimubona gutya ukibona igihagararo kibona ukuntu yambaye bikaba ari byo byahise bigutwara bigatuma so icyo yo ndacyemera ni kimwe mu bintu bikunda kwa coup de foudre rero ni ikintu kimeze nk'imbaraga zibakwe zihita zikumvisha ko umuntu ebana uhuye n'igitangaza so rero ni irari niba nabyita ko ari irari ni ikintu cyiza kikagukubita ariko gishobora kuba gihabanye n'urukundo so rero uwo muntu rero muhuye ugahita ukeka ngo agiye guhita kubera umugore ugahita ufatiraho hari n'igihe ngo ushobora kugera mu rugo wa muntu ugazasanga bitandukanye n'ukuntu yakabaye kubera nani so rero nk'iyo nkavuga ngo ntago bihagije ko ku munsi wa mbere uhura n'umuntu ngo uhite umukunda ku buryo wumva ko azakubera umugore bikunda kubaho hari igihe mushobora guhura n'umuntu mu bukwe mugahura n'umuntu mu bukwe Nyagatare ubwo buhamya turabwumva mwahura n'umuntu mu bukwe Nyagatare ni umuhungu cyangwa ni umukobwa umutima wawe ukamukunda ariko bitewe n'ukuntu muri kure we uri Kigali wenda ari Nyagatare mugahana nimero ariko bikazakubera bibi kubera ko utigeze ubana nawe umunsi ku wundi muri Nyagatare ngo ujye umenya ngo imyitwarire ni iyi avuka aha identification ye ni iyi akunda ibi ashoboye ibi na ibi ntabyo azi karakteri ni izi wowe ushobora gutwara nimero ye ko wamukunze mu buryo buriya buri coup de foudre wagera i Kigali mukaba mwaba inshuti zikabije cyane kuri telefone mu buryo murimo distance yewe bikaba bishobora no kukuganisha ku gihe cyo kubana nawe mukaba mwanakora n'ubukwe bwiza ariko mwagera mu rugo ukajya gusanga ntago ari wa muntu rerema washakaga kubera ko karakteri ze n'uburyo imiterere yanyu mwembi ntago yari kubana n'icyo gihe ugasanga umwanya wawe wawutereye ubusa mbere bake ni ibyo bintu bya efekiti wase ibijyanye na hato na hato
divorce zato nato rero njewe ibintu bigize izi divorce ahanini usanga muri ibintu bigize divorce hariho mbo icyambere ikiza ku mwanya wa mbere ni ibintu byaye n'ubutunzi sibyo ubutunzi bukunda gutandukanya abantu yego sibyo haruza abushaka ya yagerayo akabubura cyangwa bukagenda bukanyonyo bakana umuhezaho cyangwa ntabugireho akse yego access, yes. iyo ndavuga muri analyse abantu bakunda gukora biri mu bintu bimwe bikunda kuzana divorce sibyo ikindi divorce ikunda kuzana no guhemukirana kwa hato na hato hari igihe partner wawe inshuti yawe cyangwa uwo mubana cyangwa mukundana ashobora kuza hari utuntu yaguhishe hari utuntu yagukinze hari utuntu utigeze mumenyaho twa tuntu tukarema icyaha nk'uduki urugero ni ibintu byinshi uburyo areactinga ashobora kuba mwarakundaniye kuri nk'ukigiye kubera ko ibi bintu byose birashoboka kuko ubu usigaye ukundana n'umuntu ari Burayi wari muri Amerika mukamarana imyaka itatu umwaka wa kane akava muri Amerika umunsi avuye muri Amerika akaba niwo munsi muje gukora ubukwe so rero ni ukuvuga ngo hari uburyo ushobora kuba hari ikintu utamenye kuri mugenzi wawe akaza kwa gatanu nimugoroba kwa gatandatu murakora ubukwe mugakora ubukwe mukamarana ukwezi agasubirayo mukazongera guhura wenda mugiye kubana muri Amerika mwabana ukwezi kumwe ugaza gusanga iki kintu kumbe arakigira sinari nzi ko akigira so bikaba bishobora gutuma mutandukana so divorce rero iyo bigeze ku bijyanye no guhemukirana cyangwa ku bijyanye no kuba hari ibintu utamenye kuri mwene so kuri mugenzi wawe mubana hari igihe bishobora kurema ikintu cyabageza no kuri divorce ikindi mubiza ku isonga mu buhemu hari ugucana inyuma kwa hato na hato hari kwa kuntu umwe muri mwebwe ashobora kuba atari satisfait cyangwa satisfaite ku bijyanye n'irari ry'umubiri bigatuma irari bigatuma avuga ati nabaye wrong uyu muntu ntago hano hari uburyohe ntago anshimisha ntago anryohera cyangwa ntago anryohereza sibyo bikaba byatuma ajya gushaka undi hanze ibyo rero bigakorwa wajya kubikora ukabikora wenda ubihisha wajya kubihisha rero umwe akazabivumbura bikaba byatera imvururu mugatandukana ikindi gikunda kuza njya numva mu nkiko ni ibijyanye n'imyitwarire donc cyane cyane nk'ubusinzi bukabije hahandi umuntu ashobora gukora ubusinzi bukaba bushobora gutuma mugenzi wawe akorwa n'isoni agira ikimwaro agerwaho igisebo muri sosiyete bigashobora gutuma imyifatire mibi uhazamo no kurwana hazamo no guhoza ku nkeke ibyo ni ibintu no gutoteza mugenzi wawe ibyo ni ibintu bishobora kukurura bishobora kubageza kuri divorce so njye izo mpamvu nizo mbona zisa nkaho zigoye mukaze cyane turi byuri cya kiganiro cyacu aho tugenda tugaruka ku bigenda bivuga ati kubona umuntu mwiza ni umuntu uvanye mu rusengero ese bitanga amahoro bitanga n'amahiri tugiye kugaruka avec Nelson Mucyo none se abashwana mura ntibiba byarapfiriye nko kwibeshyanyaho ku munsi wa mbere bahuye mbo ya umunsi wa mbere mushagura n'umuntu wakakwibomberekaho akabinama ukamutereta cyangwa nawe akagutereta mugateretana bikaryoha ewe mukaba mushobora kwihutisha step mukaba mwagana ku buryo bwo kubana mu buryo bwemewe yewe mukajya gusinya kwa gitifu mukarahira ibyo byose ibyo byose nibivanyeho ko gutsindira umutima w'umuntu ntibivuze ko bivuze ko icyo ari cyo kiba gihindutse ya ni ukuvuga ngo umuntu akomeza kuba umuntu urumva buriya dynamisme iyo bavuga ngo uyu muntu ari dynamic ni uko umuntu agenda ahinduka
l'homme peut changer de moment à l'autre. Ushobora kubona umuntu l'homme varie. Oui, l'homme est dynamique. Dynamique. Est vraiment dynamique. Selon dynamique. Selon les circonstances, selon le temps, selon l'atmosphère, selon les milliers, yes. Vraiment, umuntu ameze nka selon l'entourage. Haja nakaye kantu bakita gaki. Hari agasimba gahinduka. Nuruvu. Barwita urwumvu cyangwa uruvu. Uruvu. Urwumvu ni mvuga y'uwanyiri masisi. Cyangwa wacu masisi. Babyitaga urwumvu. Yari mvuga y'uwacu masisi. Yes. Naho nk'imvugo za handi njye numva hano. Ariko mu gifaransa babyita caméléon. C'est le caméléon. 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 Ni ukuvuga ngo c'est le millier. L'homme si. Ni no bavana kigereranyo cyo gukora uniforme za gisirikare. Bigeze hano icyatsi. Yego. Yego. Nubutayi. Ego. Umuntu ari dynamique, umuntu l'homme est dynamique ku rwego rwa caméléon. Ushobora kubana n'umuntu akakuryarya, ushobora kubana n'umuntu akakutrika, ushobora kubana ibyo amatrick cyane aba mu nane. Ushobora kubana n'umuntu akakubeshya, akagutekinika rimwe ukazajya à la fin. Ukavuga ati uziko ntari nzi ko ari uyu muntu tumara imyaka 10 je me suis trompé de quelqu'un. Je me suis trompé kuri iki niki iki niki yewe uziko caractériser mbi ziganze ibyiza ukabushaho kuvuga ati uziko nta kizana namubonamo muri make ku mutu wa mbere abantu babeshyenye yego yego so rero nibyo tubizanye rero muri société chrétienne. Impamvu abantu bakunda kuvuga ngo umugore wanjye ni Imana yamumpaye cyangwa umugabo wanjye ni Imana yamumpaye namuvanye mu rusengero nuko itorero ryamye rigira kava itorero ryagize kava kuva kera kava igaragaza sainteté kwezwa itorero ryagize credibilité imyaka myinshi irashize ubona itorero ukabona wabona umuntu wo mu itorero ukabona ko afite ari credible kurenza wamugirira icyizere pasteur wamwumva ahubwo kubera ko wanamwumva ukarusha na papa wawe pasteur wanamwumva ukarusha na gitifu pasteur yanavuga ukamwumva ukamurusha ukarusha na mama wawe ni kubera ko iriya kava Église, yabaye yagize ideologie zerekana ko église iri saint. Yera. Hari ana hantu hejejwe. Ni ukuvuga ngo nabo bigatuma. Ni ikinyoma. Ni ikinyoma. Ufrequence église z'iki gihe. Ntabiyoboye, ntabwo ari shyashya. So ni ukuvuga ngo niyo mpamvu rero abantu benshi bakunze kujya bava hanze akavuga ati reka niruke muri ADPR nzabonamo umugore mwiza. Niho nzabona umugore yamuzana rero akazana azanye agasanga azanye amadayimoni n'indiri zayo ukiruka ngo ugiye muri eglise runaka ngo nibwo ugiye kuva nayo mugabo ukabuzanye ibi hajya uvuga ngo nibingiringiri nibigashanya ndashaka kuvuga yuko cyagira umuntu wavugaga wiri igisenyi cyitwa baraka ndashaka kuvuga yuko ahantu hose yaba mu nzu y'Imana wahabona umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza yaba no hanze y'inzu y'Imana wamukoze cyane Shuti bakuntu turacyakomeza tugize ko nuko musozo w'ikiganiro hanyuma mu cyo Nelson muri ase societe ya gikristo nitororo rya none mwishusho mbi itororo rifite muri rubanda rirakizewe ku buryo ryahuza abantu kurenza ibya kera bitaga umuranga okay icyo ni ikibazo cyiza cyane nemera ikintu kimwe itororo rimaze mu mibanire y'abantu do mu rugo rw'abantu itorero ni umuhamya gusa ariko ari igihe umuhamya w'ibikiye byiza bibi ni umuhamya ko mwabanye ni umuhamya wabonye ibyo guhura kwa ugomba kuba imbere y'abahamya benshi imbere y'abahamya benshi mariage en sociologie doit être honoré devant
le public. L'assemblée. Assemblée, témoignage. S'il vous plaît, même en sociologie. On a dit que le mariage est l'union de l'homme et de la femme. Il n'y a pas question du public là qui dit. Ni nje mvuze mvuze ko itorero rifite umumaro ni nk'umuhamya ukomeye tugiye kundi cyo hanyuma ikindi cyakabiri nemera neza ko itorero ryagira inama umuntu ariko na gitorero rijua role yo guhuza umukobwa n'umuhungu ngo bizere ko iyo foyer ibaye amahoro uhuza wa unagiye gushakana ishobora kubagira inama ariko ntago itorori rigomba kumuhuza wabantu bagiye kubana itorori ihorera ni mwiryane buri hari ikintu ikizima ikindi ryabwira abagiye gushakana itorori itorori cyangwa idini ni mwiryane muri ubwo buyobozi muri abashumba hari ikintu kizima umuntu yabategerezamo ngo bazagira inama abagiye kubaka societe umuryango ntago ari amatorero yose kuko ni nange ntago mvuze bose kuko ni imyemerere ntago ari imwe ni myizerere simwe ibyo twemera mu rushako hari abandi batabyemera mu rushako mu matorero so ni ukuvuga ngo icyo nakubwiye ngo umumaro w'itorero ngewe muri iki kintu si ukuranga abantu ngo bahure ko hari imyumvire twagiye kujya twumva ngo ngewe ngo uyu mugabo namuhawe na pasiteri cyangwa ngo ngewe uyu mukobwa namuhawe na pasiteri namuhawe n'itorero ibyo ni bibi umuhanuzi yaramumanuriye imana yabivuzeho barababeshye barabashutse imana ngewe ahubwo najya kwizane wa wundi uri hariya udakijijwe akaza nzi mu buryo tuziranye azi amakosa yanjye azi karakteri zanjye azi intege zanjye nkeya azi n'ahantu ndi foro ahubwo nkamuzana mu nzu y'imana agakizwa akanajya anasengerwa ariko ntisimurwe nawe ngo kubera ko ngo dusenge make nta kizere rero abantu bakaba bagirira itorero ry'iki gihe amadini n'amatorero y'iki gihe kubera none se ibi byakorerwamo cyane cyane kuri bamwe na bamwe ku madini amwe n'amwe isi yarahindutse amatorero yarahindutse ba nyirayo matorero barahindutse abakristo barahindutse abayobozi matorero barahindutse abantu barahindutse ni ukuvuga ngo ibintu byose byarahindutse njye rero nta torero nakwizera ku bijyanye n'urushako nta torero nakwizera none se ku itorero ryahuza abo bantu n'umuranga wa kera umuranga niwe wemera umuranga hari impamvu umuranga na wemera nawemera nawemera ku bintu nka bibiri kera ingo nyinshi z'abadata bacu bagiye batubyara n'izindi ngo za kera barangiranaga wasangaga harimo kriteri amakriteri bashingira ku miryango tubyite amahame wasangaga hari umuryango uvuga ati twe iki ni ikizira nta muntu wo mu wundi muryango wabagira gutya na gutya bashaka mu miryango yacu ibyo byari gahodefu byari ikintu kibakingira urumva sinzi niba umva batera umwako byari ibintu yari disipuline tubyite disipuline yari disipuline nziza yatumaga umuntu koko ashaka avuga ati nubwo nshatse hari ibyo nzigoma umuryango wanjye utemera kandi bakaba nibo ba mama wacu ubu bashatse bakaba bakiri mu rushako kuko bazaga mu rushako bafite disipuline bavuga ati iki sinzagikora kuko nimva muri uru rugo ntabwo data azanyakira urumva iyo biza kuvuga ngo ubukoroni my friend ntabwo bwari ubukoroni yari ni disipuline njye nabyise disipuline ni disipuline urakoze cyane ni disipuline none se mucyo none divorce z'iki gihe zigenda zigaragara z'iki gihe ni umukristo arazemerewe se aho ni danje aho niyo ruzingi umukristo na divorce nemera neza yuko umukristo atemerewe ku divorce none se mwagoye undi nk'uko agiye ubivuga mwakabera undi ikigashanye n'ikingiringiri afite akajya kugora undi ngo yabikora gute ngiye ku bwanjye selo ngewe nta mukristo wemeye ku divorce mwakabera undi gishakwe nk'uko biri bivuga kiba ari igishakwe cyawe uba ugomba kuzizimana nacyo kubera ko wahisemo nabise kuko wabugize uburanga bubi kuko ijambo ry'imana rivuga ko kubana k'umugabo n'umugore bagomba kubana karamata nta kintu kigomba kubatandukanya atari urupfu so rero niba uri umukristo ukaba warashatse umugore
wamuhisemo wamukunze cyangwa umugabo washatse umugabo wamuhisemo waramukunze mukwiye kujya mwiyaranje nimushaka mu Rwanda uyu munsi nejo nejo bundi ariko ikintu cyo kuvuga ngo gutandukana no kurekana muri make ntizemewe ntizemewe all right thank you anyima selovu meselo abandi bashobora gutanga ibitekerezo mu kanya hanyima se umuntu akoze divorce yakongera gakora ubukwe yakongera gukora sorry umuntu akoze divorce yakongera gukora umurimo w'Imana ubundi ntabwo ari byo none umupasiteri cyangwa umukozi w'Imana cyangwa umuntu igera ahantu hari ruhamye rw'abantu benshi wa divorce nge nta n'impamvu yo kwikongera asabye imbabazi ntago yaba bari ngo imbabazi ntago zivuze yuko wa muntu washatse kuko uwo muntu aba ari ikizibiti kigushinja ibibi cyangwa gishira hanze nani zawe nemera icyo nge nemera bible ubundi iravuga ngo ikintu ushobora gutuma uba amahoro mu itandukaniro ya n'uwo muntu muri iyo divorce nuko umwe muri mwebwe apfa muri make rero uravuga iki none urabwira iki retanga inama kuri aba bantu bashobora kuba bashakana bahubutse batabanje gutekerezanyaho ukabona bari kujya bakora utuntu tudukino tukora divorce hari n'abajya bitaka ngo ngiye nakoze divorce n'umugabo wa mbere nkora divorce n'umugabo wa kabiri ngo n'uwa gatatu ugasanga ngo n'uwa gatanu hari n'abavuga ngo bakoze divorce bageza ku munane ugasanga barabyitaka no bibaye seve kandi akigira akavufata kwa seve nziza ibyo biba ku bagore bamwe babivuga hari n'abagabo bamwe babivuga ngo ngiye umugore wa mbere naramuretse mfata wa kabiri nyuma nshaka abakobwa ugasanga mbese basa n'abajya kubikora ibigo urabwira iki baba bafite ibigwi cyangwa ibigwi cyangwa n'ibigwari nsiye mbibona no ku ma YouTube abantu batandukanye abapasiteri benshi b'abagore batandukanye n'abagabo babo ba mbere n'abavugabutumwa b'abagore cyangwa abagabo bagiye batandukana n'abagore babo n'abapasiteri hari n'umupasiteri ukomeye ufite urutorero rukomeye cyane rikomoka hariya muri Nigeria umaze mu kimo gishize mu bihe bishize yakoze divorce hano mu Rwanda hano ku rwego rwa ni itorero riba hano mu Rwanda ariko rifite rikomoka muri Nigeria yakoze divorce ukabona bari kubyigamba ariko iyo bamenya yuko bidakwiriye kuko uri umurimo w'Imana ubundi nubwo nabyo bidakwiye byanakwemerwa b'abakristo b'abakadivorce ariko ku muntu witwa pastor umukozi w'Imana umupasiteri umuvuga butumwa ufite inshingano divorce niyemewe yewe n'undi muyobozi n'umuyobozi tureke n'abapasiteri n'umuyobozi w'umudugudu umuyobozi w'isibo w'akagari w'akarere buriya ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza kudivorsa nayo urugo rwarakunaniye se uje kuvuga iki none se ugiye kuvuga ko gukora divorce ari igisebo ni igisebo kandi yaragowe yaramugoye se yagumana nawe kubera iki ni igisebo ni igisebo uko kimeze kose ni igisebo urakoze cyane muri make rero gushakira mu itorero madini uzi ko arozavana abageni abantu bahagire attention se cyangwa bahayoboke cyane nsoza nge gutanga inama inama yanjye iri very direct iri plus direct inama yanjye ni ijambo ry'Imana riravuga ngo avuga ngo uyu munsi ngushize imbere amahitamo guhitamo ubugingo cyangwa iki cyangwa urupfu so ni kuvuga ngo inama yanjye iri direct gutya ni kuvuga ngo you guy wewe umukobwa cyangwa umuhungu udukurikiye mu rusengero cyangwa hanze y'urusengero muri community nyarwanda reka nkwibutsa akantu kamwe guhitamo kwawe niho hadetermina ejo hazaza hawe heza nuhitamo none uyu munsi nuhitamo neza ugahitamo koriyanta ubuzima bwawe ugaharanira amahitamo yawe ukarwana you fight for nurwana ku bwayo mahitamo yawe n'icyerekezo wihaye uyu munsi nubihitamo uyu munsi umenye ko ari byo biri kudetermina ejo hawe hazaza so rero niba uyu munsi rero uracyafite amahirwe yo kuba wacuzinga guhitamo neza cyangwa ukazahitamo nabi ukazaregreta ubuzima bwawe bwose reka mbibutse ukuntu umuhanga umwe yanditse umuhanga umwe yaranditse aravuga ngo gushaka nabi ngo bimeze nko kugenda ugatura mu marimbi uri kubyumva donc ni nko kwibera mu bazimu mu bantu bapfuye so
hanyuma nanone ngo hari umuntu umwe wari warapfuye yarashatse nabi yaragize divorce noneho aza gupfa noneho amaze gupfa ngo undi muntu aza kuri cya gituro ngo ashaka kwihagarika kuri ya mva yiwe noneho agiye kureba kuri cya gituro ngo asanga handitseho ngo ce que tu es je l'étais et tu seras ce que je suis okay icyo uricyo uyu munsi uje nicyo nari cyo nari nicyo nari cyo kandi nawe uzaba icyo ndicyo reka kwiyemera wiyemerana donc fail zanje cyangwa échec zanje nagize ukukunzi ariko umenye ko nanjye nigeze kuba icyo uricyo kandi nawe uyu munsi nubwo ndi hano you will follow me here uzankurikira hano nawe tu seras ce que je suis bivuga iki rero ta choix détermine ton succès amahitamo yawe yasobanuye amahitamo yawe asobanuye succès yawe ejo hazaza heza hawe si tu décides aujourd'hui de choisir mal uzarekorta ibi bihari si tu décides aujourd'hui de choisir de faire une bonne choix tu auras de succès avec de bonnes choses ouais. tu auras de succès merci beaucoup nicyo kintu nabwira abantu murakoze mucyo wakoze wakoze cyane nawe I love you so much thank you very much ukutuzungu I love you too I love you too tipe nabwe nyundo anangle ukiongeza bavuga ngo likewise yes likewise nabyo wavuze baje kwibutsa mwa okay murakoze cyane wakoze gutabira tubire bwacu turabashimiye mwese rero mwumvise ko bikomeye cyane hirya no hino aho uterereye nahuri ugiye byumva neza rega atatu twagakoze ibiganiro by'ubuhanga birimo usesenguzi bukomeye kubyibazwa n'ibiriho hanze ahangaha inyo yacu hari umusha kutabyumva nkuko ya nta nubwo tumutegeka ngo abyumve ariko abanza rebe ese koko ni ibiki zeho balance ntabwo tumishizemo ngo abyemere nkuko byakabaye ariko azaza aho umuntu ni hagari yani hagari ugomba ku Turashimire mwese rero mucyo Nelson yakoze cyane namwe akoze gukomeza kubana natwe nanjye Clément bajye mahe ngushimire ukomeze ukore subscribe ukore share ukore na commentaire wandike utubaze ugire gutubaze mucyo nanjye umbaze peu importe kandi ngiye mahe commentaire zituma nkejo hazaza nzakora ikiganiro cyiza cyane kizakuryohera haba wa pressing byo twakoze cyangwa nabana bikoze nabi nabwo kangira inama kugira ngo nikosore ibihe byiza kuri mwese kukwizera Yesu TV tubaha kaze ibihe byose wakoze cameraman wangu ndakubona wunamye cyane banza wishimye Nelson mukira mutipe wa mukunzi eh na mukunzi ni umwana mwiza aritonda yakoze cyane wamubonye aritonda eh merci kazi kose cameraman nawe turagushimiye mugira ibihe byiza cyane turabakunda naho utaha turabasezeye rwose kandi mujye mukomeza abane natwe uko bwije nuko bukeye kandi rwose mukomeza kutuzika ariko nkuko natwe tubazirikana ibihe byiza merci